Mbese ntabwo wemera ko yapfiriye ibyaha by'abantu? Kandi mbyibazanye, ntabwo mbizi, ntabwo mbyibaza. Barabivuze. Bisobanukiwe, ndabyumva, nabisomye, nta nubwo ari Dore ukuntu wakora video nk'iyi ngiyi. Izi ni video zikoreshwa na AI, akaba ari video zoroshye kuzikora. Twari twarebye ubushize uburyo ushobora gufata ifoto ikaba. Tugiye kureba uburyo wafata video yawe ikavuga amagambo y'undi muntu yavuze. Twagiye. Nk'uko bisanzwe ujya muri Play Store, ukandikamo ijambo Dream Face muri search, ukandikamo hano hejuru Dream Face, ngiye hano hejuru ukayikandaho. Ngiye rero nayo isanzwe nyifite, ni iya kabiri, ni iyi ngiyi ya kabiri, niyo uza ukadownloadinga iyi. Iyo umaze kuyidownloadinga uhita uyopeninga, reka ibanze ibe downloaded. Uhita uza aho wayidownloadinze, dore ngiyi hano muri telefone yanjye yagezemo, ngiyi hano, ugahita ugahita uyifungura. Iyo umaze kuyifungura urategereza, biterwa na connection ufite, kuko hakenerwa megabytes kugira ifunguke. Iyo umaze kuyifungura, ubushize twari twabonye ko uza aha ngaha, twari twabonye ko uza aha ngaha, aha hano ku mafoto. Ubu rero ntabwo ariho uza. Ni ukuvuga ngo iyo ushaka ko video yawe ivuga ibintu wiganye ku wundi, nk'iriya video twabonye, uza aha ngaha noneho ukirika aha ngaha kuri video lip sync, ukahakirika aha ngaha ahari video niho uri bukande. Ubushize twakandaga hariya hirya kuri foto, aha kuri foto niho twakandaga, ariko ubu ngubu ntabwo ariho uri bukande, kuko turi gushaka gufata ya video yacu twakoze mu buzima busanzwe, ariko tuyihe ivuge amagambo y'undi muntu noneho dushaka ko kwigana, pana ifoto. Ubwo turaza dukanda ngaha muri video. Ese Rusi? Iyi video tugiye kuyikoramo tuyisimbuze iyacu twebwe twivugira bisanzwe. Wenda dufate nk'iyihera, kanze dufate nk'iyihe video? Kanze ndebe nk'iyi. Nubona umuhakarabo akigusuhuza, umuha akabizu uti: "Ese chéri?" Kwiririmbira bisanzwe, ariko ngiye kuyikoresha ivuga andi magambo. Ndaza hano nkanda hano muri export, noneho nshake ya video iri hehe nshaka kwigana, wenda ni iyi. Umva amagambo agiye kwiganwa. Mbese ntabwo wemera ko yapfiriye ibyaha by'abantu? Kandi mbyibazanye, ntabwo mbizi. Uhita ujya kuri confirm aha hejuru, ugaconfirminga, audio igahura na ya video, ugategereza aha, warangiza ukakanda aha ngaha kuri animate hano hasi, ukemeza, ugategereza amasegonda make, biriloadinga rwose bikihuta. Iyo ushatse unavamo, ujya hano kuri view ukareba ibyo wakoze, ariko twereka dutegereze. So urabona ko rero yarangiye, uhita ukanda hano. Ntabwo mbizi, ntabwo mbyibaza. Barabisobanukiwe, ndabyumva, nabisomye. Uvuga nka wa muntu. Nta n'uwari ngombwa kubimbwira ko nabisomye ko yazize ibyaha. Noneho uhita uza hano hasi kuri download, aha hano kuri download hano hasi, ukadownloadinga video yawe, yo birihuta cyane. Uhita uza ukadownloadinga video yawe hano hasi. Hano urabona ko yageze muri album, ugahita ujya kuyishakamo. Dore ngiyi. Mbese ntabwo wemera ko yapfiriye ibyaha by'abantu? Kandi mbyibaza nyine, ntabwo mbi. Wakoze cyane rero, wabaye wakunze ino video watwandikira muri comment ukaduha icyo tuzavugaho ubutaha. Ibitekerezo byanyu birakenewe. Wibuke gukanda kuri subscribe niba utarayikoze, kwayikoze nawe ukande like, share kugira ngo YouTube yacu ikomeze ijye itugezaho ibintu by'ingenzi. Murakoze, ciao.